kurikira ikiganiro isi n'abantu umenye inkuru z'amateka, amateka y'ubuzima bwa bamwe mu byamamare n'abanyabigwi, imibereho by'aba ngaba, ibikorwa, imyitwarire n'imirimo yagize ikindura ku isura y'amateka. Isi n'abantu. Amazina yarambuye ni Carlos Ray Norris, wamenyekanye cyane muri filime nka Delta Force, Missing in Action, Way of the Dragon, yakinanye na Bruce Lee, Expendables 2, wamenyekanye cyane ku isi yose ku izina rya Chuck Norris. Uretse ko umukinnyi wa filime yabaye igihangange, Norris ni umusirikare ndetse akaba umuhanga mu mikino njyanugamba. Yavutse tariki ya 10 Werurwe mu 1940, avukira muri Lyon ho muri leta ya Oklahoma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuka kuri Ray Norris wari umukanishi, akaba yanatwaraga amakamyo ndetse na Wilma, akaba afite ibisekuruza by'Ubwongereza, Ecosse, Pays de Galles ndetse n'Ubudage. Kwitwa Carlos byaturutse ku minisitiri se yakundaga witwa Carlos Berry. Norris afite abavandimwe babiri aribo Wayland witabye Imana ndetse na Aaron Norris nawe ukina filime muri Amerika. Ababyeyi ba Norris baratandukanye igihe yari afite imyaka 16 y'amavuko, aho yahise akomeza kubana na nyina we na barumuna be babiri. Chuck Norris avuga ko mu bwana bwe yagiraga isoni, nta mukino n'umwe azi gukina ndetse no mu ishuri ari umuswa ku buryo nawe ubwe atareze icyo yifuza kuzaba mu hazaza. Mu mwaka w'1958 ku myaka 18 y'amavuko, Norris yinjiye mu gisirikare cya Amerika nk'ingabo yo mu kirere, maze ahita ajya gutorezwa mu gihugu cya Korea y'Epfo, akaba ariho yakuye izina rya Chuck, ndetse akaba arahise atangira kuhitoreza umukino njyanugamba wa Tang Soo Do. Akaba yaranavanye umukandara w'umukara muri uyu mukino, ndetse bituma ahita ahimba umukino bwite yise Chun Koo Do. Amaze gusoza imyitozo ya gisirikare yagarutse muri Amerika, aho yakomeje gukora nk'ingabo yo mu kirere. Mu mwaka w'1962, Norris yasezeye mu gisirikare, ahubwo ahita ashinga ishuri ryigisha umukino njyanugamba wa karate, aho yabashije kwigisha abantu banyuranye nka Steve McQueen, Chad McQueen, Bob Baker, Priscilla Pars, Don Osmond ndetse na Mary Osmond. Norris yakomeje kuzamuka cyane mu mikino ya karate, ariko mu marushanwa yajyagamo yaratsindwaga. Aha twavuga nk'imikino yatsinzwe na Joe Lewis na Allen Stein, ndetse n'imikino 3 ya karate ku rwego rw'isi yatsinzwemo na Tony Torres. Mu mwaka w'1967, Norris yakomeje kwitoza cyane mu mukino ku buryo noneho yatangiye gutsinda amarushanwa mpuzamahanga. Mu mwaka w'1968, Norris yatsinzwe umukino wa 10, ukaba nawo wa nyuma yakinnye mu marushanwa, aho yatsinzwe na Luis Delgado. Mu mwaka w'1990, Norris yanditse amateka ku isi ubwo yahabwaga Dan ya 8 mu mukino wa Taekwondo. Akaba yari umuntu wa mbere ukomoka muri Amerika uciye aka gahigo. Ibi byatumye mu mwaka w'1999 ashyirwa mu ngoro ndangamurage rw'abakinnyi b'imikino njyarugamba, ndetse mu mwaka w'2000 atwara igihembo cy'umuntu wabaye indashyikirwa mu buzima bwose, ndetse agirwa intwari y'uyu mukino.
Nyuma yo kugaragaza ubuhanga mu mukino njyarugamba ndetse no kuba yaritoje igisirikare, Knowless yabizanye muri sinema aho yabikoresheje cyane ndetse bimuviramo umusaruro ufatika muri filimi z'intambara nka Delta Force, Missing in Action. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda nibwo yatangiye gukina filimi, aha yatangiye kuri filimi The Walking Crow mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi. Murumuna we Wieland nawe wari umusirikare mu gisirikare cy'Amerika yiciwe mu ntambara muri Vietnam. Ibi byatumye akora filimi yise Missing in Action mu rwego rwo kwitura murumuna we, ikaba ari filimi yakunzwe cyane ku isi yose. Kuri Long Beach ubwo ari mu myiyereko y'imikino njyarugamba, Knowless yahuye n'igihangange Bruce Lee maze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri ubwo kwabo bakubyaza umusaruro ubwo wakinaga filimi Way for the Dragon nayo yakunzwe bitagira ingano hirya no hino ku isi. Chuck Norris yakomeje gukina filimi nyinshi zakunzwe cyane nka Delta Force yakinnye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu, Delta Force ya kabiri yo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda, The President's Man ya mbere n'iya kabiri, Expendables kabiri ndetse n'izindi. Zose zikaba zaramenyekanye cyane ndetse zimugira umukinnyi wubashywe cyane Hollywood, aho benshi bamugiranye na Sylvester Stallone ndetse na Arnold Schwarzenegger. Kugeza ubu akamaze gukina filimi zigera kuri 36 kandi zose zakunzwe. Chuck Norris yashakanye na Diane Holchek mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani, maze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu babyara umwana wabo wa mbere bise Mike. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kane yabyaye umwana we wa kabiri Dina, ariko kundi mugore. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatanu yabyaye undi mwana wa kabiri w'umuhungu Eric ku mugore we, maze nyuma y'imyaka 30 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani we n'umugore we Holchek baratandukanye. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani yashakanye n'undi mugore Jenna Oakley Ausha imyaka 23. Mu mwaka w'ibihumbi na rimwe babyarana abana b'impanga z'abakobwa Dakota Allen Norris na Daniel Kelly Norris. Kugeza ubu Norris afite abuzukuru 9. Norris ni umukristo, yagiye yandika ibitabo binyuranye byigishije ijambo ry'Imana nka Justice Riders, ndetse kandi yagiye agaragara mu mashusho kuri televiziyo zinyuranye yamaze igitabo cya Bibiliya, ndetse kandi akanayobora amasengesho mu bigo binyuranye by'amashuri. Wakoze kuri iki kiganiro yo kikukizaho nitwa Isakar HB. Komeza ubane natwe ukanda subscribe.